gitondo cyiza cyane Gentil harakantu nari ndi kureba ejo kuri internet nakabonaga kuri Instagram uribuka umusore witwa niba ari Kabilame yego ukora utuntu tw'utuvideo atavuga uriya mutipe ni umunyagine ngira ngo ariko mu Butaliyani ubu yabaye umuherwe basigaye bamubarira mu mamiliyoni arenga 2 y'amadolari afite imyaka ingahe 23 kandi akazi yakoraga ahantu mu ruganda kahagaze muri coronavirus baramwirukana muri ibi bihe bya coronavirus bamwirukanye nibwo yatangiye gukora bwa video hibereye ubu video bwerekana ukuntu abantu bagora ubuzima kandi ari ibintu byoroshye akabukora mu masegonda make acecetse yifitiye umwera we ariko uzumwera uriya muti iyo baba we no mu maso ku buryo kumubona yisiza asa neza ubu biragutangaza kumuyoberwa ngiye ikintu cyantangaje ni ukuntu ubu ni umustar nabonye mu minsi yashize ukuntu yararimo ahura n'abasare benshi muri football nigize kubona kuri Halloween yahuye na Zlatan Ibrahimovic abantu benshi baba mushaka yako asigaye akora n'ibintu byo kwamamaza amamarke y'imyenda ikomeye cyane umva umutipe yaragafashe hari igihe yamaze ukwezi kwa 11 ngira ngo yambara Louis Vuitton yego kugira ngo yamamarize bari abantu urumva ipinda bamuhaye umva buri gihe mutekereje uriya umusore anyereka ukuntu mu buzima ugomba kuba wowe ntugerageze kwigana runaka kuko runaka n'umwiganuzaga muri kopi ye nibashaka umuntu ntago bazafata kopi kandi ari original no ariko nuba wowe ntihazabura abantu bakunda ibyo ukora kandi bikaguhira binagaragaza ukuntu umuntu adakwiye gucika intege twaganiraga mu minsi yashize wa mutipe ufite ijwi rya hatari yego sha uramutipe umugabo wasabirizaga ku muhanda muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika asabiriza afite icyapa ati mwamfashije mwampaye ijana wa mugani yaragafashe yagize gutyo umuntu aramumwumva aravuga ati ijwi ryawe yari afite n'icyapa cyanditseho ngo mfite ijwi ridasanzwe rihambaye ako aravuga ukumva afite ijwi yamajwi yamamaza ibintu bitandukanye afite ijwi ryiza ubu yabaye umuherwe nawe arasa neza ni umukapo n'abandi bose umva ba wowe abandi barafashwe ba wowe abantu bazagukundira ukuri ibyawe bizakundwa binakugeze kure ariko nushaka kuvuga nka Gentil nushaka kwigana runaka nushaka gukora nka runa kuba inspire n'undi muntu birashoboka ukabona umuntu kunakora bikagutera ishyaka utese babigenza bati ni byiza ariko wishaka kuba we kuko ntabwo ushobora kuba we